Ndabasuhuje bantu banjye, nk'uko bisanzwe ni Albert Rwanda. Nagarutse, ariko uyu munsi nagarutse ntari njyenyine, ndi kumwe na mugenzi wanjye mushyashya. Arabibwira kuko niwe muntu tugiye kujya tubana hano igihe kinini, tugiye kujya dukorana inkuru zitandukanye. Arabibwira ndetse ababwire n'icyo ashoboye, mwumve niba anashoboye tuzajya dukorana umunsi ku wundi. So rero ntabatindiye, reka atangire abibwira. Ni karibu ahangaha kuri Albert Rwanda. Tangira wibwira Abanyarwanda. Nanjye ndabasuhuje bantu banjye, nanjye banyita Nyirambagarimbaga imbere y'imbonerakure Status, umwe batinya. Ese aka kanya babaye abantu bawe ute kandi uje uyu munsi? None se kuba nje uyu munsi bivuze ko nabibwira? Ariko ntabwo ari abawe. Ariko tugiye kujya Vuga tubana. amazina yawe, nta bindi nakubajije. Banyita Status, umwe batinya. Albert Rwanda yanumiye ku bye, ngomba kumwubaha. Nawe byaba ibyawe kuko ubu tugiye kujya dukorana. Mbese niba tugiye kujya dukorana, abantu ni abanjye nanjye ubwo. Ntabwo ari abawe. Bantu bacu. Waremye bangahe se? Se mana ya abafana, basi bafana bacu. Ivuga abafana. Ahubwo icyo kirumvikana. Uri kuvuga ngo abantu bawe. Nanjye Ese ndabafana. baragufana abantu 10,000 kuje ubisanga, vuga ati: "Bantu mumbonye ubu, nshaka ko nanjye mumfana." Niba bagufana, bagufana. Bafana wowe gusa. Baragufanira iki se? None se mfite iki ubu ngubu ibintu tugiye Woberekane nyine, garagaza icyo ushoboye. Nta na kimwe mfite nshoboye. Niba utagishoboye, haguruka utahe. Ntanagenda, ariko ikiganiro ko Genda. cyikora. Gira vuba vuba. None se naje hano utanyize? Nkwizeramo iki se? Uranyizeye. Abaturage nibakwizera, nanjye ndaba nakwizera. Rata. Mu gihe Banjye. batarakwizera, cisha make, cisha make wa mugabo. Okay, komeza ubabwire. Banyita Status, umwe batinya, ndabashimiye. Ibyo byari bihagije. Ubundi ko numva uzanye amatiku? Ahubwo wowe ufite amatiku. Ubu nabibonye ka ntabwo nshaka amatiku yawe. Wowe komeza ukore ikiganiro Umva, neza. banza wumve neza ujya kuzana nabikubwiye. Nshaka umuntu tuzajya dukorana tukuzuzanya, pana guhangana. Albert, mva nkubwire, turiya dufa sorry kambire, turiya dufaranga 1000 wampaye two gutega moto, utagira ngo nitwo wanshukisha njye nkaza 1000 kugufasha gukora. Baragitoragura. 1000 se, 1000 kimvane hariya. Sohoka, va mu kiganiro. Ntabwo nsohotse. Sohoka. Ntabwo nsohotse, reka tudashwana. Albert, reka Kuraho dukore kamera. ikiganiro. Kuraho kamera mbanze nkore. Akure kamera se yiki? Kuraho kamera. Akureho kamera. Kamera. Yiki? Amazimya kamera. Uyireke, yireke, yihorere. Zimya kamera. Yihorere, yihorere, reka dukore ikiganiro. Utangiye kwica n'ibikoresho. Reka, oya, ibikoresho se ibi ngibi Wowe birengeje angahe? Protocole hano. Oya man, yanjye. Albert, reka. Naragenze ndabona. Winsekera. Ye, nk'uko rero muri kubibona, ntabwo nzi niba uyu muntu ari kumfata, uri kumfata nka boss wawe, uri kumfata nk'iki? Boss? Aha ngaha ugomba kugendera ku mategeko yanjye, utayagenderaho ejo ntiyagire umuntu wongera kukubona hano ku kiganiro. Boss wanjye se? Uri boss wanjye, wampaye 1000 cy'itike gusa, ubu se wangaburiye saa sita? Wagitoraguye se? 1000 se njye Ntabwo ntacyo saa mfite. ziragera. 1000 ntacyo mfite. Wakikura he? Kinyereka. Dukomeze. Turakomereza he? Aho ngaho wari ugeze ngo niba ari ibiki, ntabwo mbizi. Gukomeza. Yego rata, none aha ngaha Ese ko uri gutunga intoki mu nyamakuru, atunga intoki abantu? Ntazibatunga se? Baranyumva gute? Professionnel, none kukumva ni ukubatunga intoki? Banyumva. Barakumva niki? Banza ni ikihe kintu rw'Abanyarwanda gituma bagutega amatwi bakakumva? Icyo cyonyine nicyo gituma uri ahangaha ukavuga ati: "Yena ni insanganyamatsiko iyi n'iyi niyo nari nkeneye, ni business runaka." Urimo urazana iki? Ariko reka mbanze. Se izi ngizi, iyi ni test turimo, sibyo? Ni Tegereza. casting yawe irajagaraye. Wibaze batubwire abantu ukuntu umeze, casting yawe iracyari hasi. Ariko reka Ntabwo mbanze. ushaka kwiga, urambwira iki? Nyumva neza, nyumva neza, Albert. Ntabwo nshaka, ni uyu munsi ubwenge bwanjye buri muri congé. Wari wajya muri casting na rimwe, cyangwa se wari wabona ahantu habereye casting? Casting duhora tuyabona. Wait, reka Abakiramani amacasting araba. Wait, wait. Kwa banyagisa amacasting araba. Ariko se ko ufite umunwa muremure, ceceka Nyine banze casting, mubaze. casting, Ndacyakubaza. what casting? Ndacyakubaza. Casting ijyamo abantu bafite impano, bakeneye kuzamura impano zabo, sibyo? Yes. Kandi izo casting zijyamo abantu bakiri hasi, bakeneye kuzamuka, Ukavuga ngo ukiri hasi. bakishorera kugira ngo bagereyo. Ariko wowe wambonyemo impano, urangije urampamagara umanite, turi kumvikana? Aka cutting. Utangiye kumena, watangiye kumena ubwenge, ntabwo byavamo. Ariko Ntabwo byavamo. Ngiye tegereza Imena nkubwire. ubwenge. Ugiye uranyumvisha iki? Nyumva neza nkubwire. Ndi kukumva. Sibyo? Ukeneye kunyumva. Ceceka wumve. Ukeneye Nyine, kunyumva neza ceceka kugira ngo wumve. mwumveke Nyine, abantu. ceceka wumve ariko. Nkeneye gukumveka abantu banjye. Ceceka wumve. Nari bimbwiye. Ceceka wumve. Ikibazo cya ngiye kukubaza. Yego. Mu buzima busanzwe ujya umara iminota ingahe utaravuga? Iminota ingahe? Namara iminota ingahe se akazi kanjye kari ukuvuga? Nibyo bya, ni ukuvuga ngo fereyeri z'umuntu. Ahubwo se ukeneye ko mara iminota ingahe navuga? Ntuza, hagarika nkwereke iyi borasi nayo nayikubwiye.